Uri Imana y'imbaraga, uri ukwizerwa Kristo. Dushima izina ryawe rikomeye. Ah, uri Elohim Adonai, uri Shama. Turagushima Yesu Kristo, wowe watwunze n'Imana, ukatugarurira ubuzima, ukatugirira neza. Bana natwe muri uyu mwanya, uhembure imitima yacu ndetse n'iy'abakurikiye izi ndirimbo, kugira ngo dusubizwemo imbaraga nawe. Amen, amen. Inkurira zibaye impamo, bambwiye ko wanyitangiye, ndahanyanyaza sinemera, ngira ngo wenda byakoze undi, ariko Mwami menye neza ko wagiye ku musaraba ukawugwaho ugira ngo mbeho, witura iki ko ntacyo mfite? Inkurira zibaye impamo, bambwiye ko wanyitangiye, ndahanyanyaza sinemera, ngira ngo wenda byakoze undi, ariko Mwami menye neza ko wagiye ku musaraba ukawugwaho ugira ngo mbeho, witura iki ko ntacyo mfite? Ariko Mwami menye neza ko wagiye ku musaraba ukawugwaho ugira ngo mbeho, witura iki ko ntacyo mfite? Mukunzi mwiza nzi kunyumva, akirira ishimwe ngushimiye. Mukunzi mwiza nzi kunyumva, akirira ishimwe ngushimiye. Mukunzi mwiza nzi kunyumva, akirira ishimwe ngushimiye we. Mukunzi mwiza nzi kunyumva, akirira ishimwe ngushimiye. Umwihariko wawe Yesu, wabaye ukora ibitangaza, upfuye urazuka ni wowe wa mbere, imva yawe irarangaye magingo aya, iz'abandi zarameze ibyatsi Yesu we. Umwihariko wawe Yesu, wabaye ukora ibitangaza, upfuye urazuka ni wowe wa mbere, imva yawe irarangaye magingo aya, iz'abandi zarameze ibyatsi Yesu we. Akira icyubahiro cyawe Mana, izina ryawe rihimbazwe. Mukunzi mwiza nzi kunyumva, akirira ishimwe ngushimiye. Mukunzi mwiza nzi kunyumva we, akirira ishimwe ngushimiye. Mukunzi mwiza nzi kunyumva, akirira ishimwe ngushimiye. Mukunzi mwiza nzi kunyumva, akirira ishimwe ngushimiye. Mukunzi mwiza nzi kunyumva we, akira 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 byose Mana. Akira icyubahiro cyawe. Iyo mba hafi mba nguhobeye, nkaguha imisaya itabarika, ariko ntacyo uzagaruka. Aho uri ni wowe umvugira, kubera urukundo unkunda Mwami, kugira ngo ntazarimbuka. Cyokora Mwami umbaye kure, iyo mba hafi mba nguhobeye, nkaguha imisaya itabarika, ariko ntacyo uzagaruka. Aho uri ni wowe umvugira, kubera urukundo unkunda Mwami, Kugira ngo ntazarimbuka. Yesu we, cyokora Yesu mbaye kure, iyo mba hafi mba nguhobeye, nkaguha imisaya itabarika, ariko ntacyo uzagaruka. Aho uri ni wowe umvugira, kubera urukundo unkunda Mwami, kugira ngo ntazarimbuka. Mukunzi mwiza nzi kunyumva, akirira ishimwe ngushimiye we. Mukunzi mwiza nzi kunyumva we, akirira ishimwe ngushimiye. Mukunzi mwiza nzi kunyumva, akirira ishimwe ngushimiye. Dore akira icyubahiro cyawe Mana, uhimbazwe ibihe byose, uhimbazwe ibihe byose. Soko imara inyota, soko imara inyota, soko idakama. Hahirwa umuntu wakumenye Yesu we, hahirwa umuntu wakumenye. Soko imara inyota, soko imara inyota, soko idakama. Hahirwa umuntu wakumenye Yesu we, hahirwa umuntu wakumenye. Haleluya! Waje mu isi ntibakwemera, bagutera utwatsi barahakana, ariko namenye ko cyari igihe Mwami nguze, waraje ukora icyo wagombaga gukora. Waraje, waje mu isi ntibakwemera, ntibakumenya, bagutera utwatsi barahakana we, ariko namenye ko cyari igihe Mwami nguze, waraje ukora icyo wagombaga gukora. Soko imara inyota, soko imara inyota, soko idakama. Hahirwa umuntu wakumenye Yesu we, hahirwa umuntu wakumenye we. Ha! Yesu akwiriye guhimbazwa, Yesu akwiriye guhimbazwa. Nshingiye ku byo nabonye, ndi umugabo wo guhamya ko nta kure cyane habaho Imana itakura umuntu. Nshingiye ku byo nabonye, ndi umugabo wo guhamya ko nta kure cyane habaho Imana itageza umuntu. Nshingiye ku byo nabonye, ndi umugabo wo guhamya ko nta kure cyane habaho Imana itakura umuntu. Nshingiye ku byo nabonye, ndi umugabo wo guhamya ko nta kure cyane habaho Imana itageza umuntu we. Nawe ushingiye ku byo wabonye, uri umugabo wo guhamya. Ushingiye ku byo wabonye, uri umugabo wo guhamya ko nta kure cyane habaho Imana itakura umuntu. Ushingiye ku byo wabonye, uri umugabo wo guhamya ko nta kure cyane habaho Imana itageza umuntu. Ushingiye ku byo wabonye, uri umugabo wo guhamya ko nta kure cyane habaho Imana itakura umuntu. Ushingiye ku byo wabonye, uri umugabo wo guhamya ko nta kure cyane habaho Imana itageza umuntu we. Ingoma yawe niyogere, niy'abana b'abantu yaro. Ingoma yawe niyogere, niy'abana b'abantu yarogeye. Himbazwa Yesu Kristo, Mwami w'abami, Imana igira neza. Ubereye amashimwe ibihe byose, ubereye amashimwe ibihe byose. Ariko Teomana, Teomana we. Hari akandi yaririmbye kavuga ngo ineza y'umuntu niyimutera gukundwa, ugira neza ukayisanga iyo ugiye, Wagira nabi ikakugaruka ukiriho we. Ineza y'umuntu niyimutera gukundwa, ugira neza ukayisanga iyo ugiye. Wagira nabi ikakugaruka ukiriho we. Ineza y'umuntu niyimutera gukundwa, ugira neza ukayisanga iyo ugiye. Wagira nabi ikakugaruka ukiriho we. Mugire neza mwa bantu mwe, mugire neza. Mugire nabi kugira neza kwagiye he? Mugire neza. Imana nigutoranya ntawe uzagutunga intoki. Abantu babona yuko ibyiza atari wowe bikwiriye, Imana yo yakubona ikabona uruta ibishongore, ikabona uruta ibikwerere, kuko Imana yakwibutse uwo munsi ikakwemera, ikakwemeza n'abantu we. Imana nigutoranya ntawe uzagutunga intoki. Abantu babona yuko ibyiza atari wowe bikwiriye, Imana yo yakubona ikabona uruta ibishongore, ikabona uruta ibikwerere, kuko Imana yakwemeye uwo munsi ikakwemera, ikakwemeza n'abantu we. Uri Imana igira neza Kristo, uri Imana itareba nk'uko abantu bareba, uri Imana ireba mu mutima. Urakwiriye guhimbazwa Kristo wera. Mbese nihe Imana yagereranywa nawe? Shyiramo kagasebene turirimbe ya ndirimbo amarira ya Yohana. Yesu yaraducunguye. Amarira ya Yohana yabonye igisubizo gikwiriye agahinda yarafite. Hari uwagakuyeho niwe Yesu. Amarira ya Yohana yabonye igisubizo gikwiriye agahinda yarafite. Hari uwagakuyeho niwe Yesu. Nawe agahinda ufite agakuraho agahinda. Ai ufite none hari uwagakuraho niwe Yesu. Ibibazo ufite none hari uwabikuraho niwe Yesu. Ibyananiye abamarayika. Umwami Yesu byose yarabishoboye. Ibyananiye abamarayika, Yesu nshuti yanjye byose yarabishoboye. Iyo ibyananiye abamarayika, Umwami Yesu byose yarabishoboye. Ibyananiye abamarayika, Yesu nshuti yanjye byose yarabishoboye. Nibyawe yabishobora. Ibyananiye abamarayika, Umwami Yesu byose yarabishoboye. Ibyananiye abamarayika, Yesu nshuti yanjye byose yarabishoboye. Imana ibaha umugisha mwinshi, Imana ibagirire neza, Imana ikure mu nzira imisozi iri imbere yanyu mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen.